mwana mwiriwe yego uyu munsi se mwiriwe mute neza ntabwo uyu munsi mwazereye yego nababujije kuzerera ka nyine ha mwese hadutse icyorezo cyitwa corona corona mwamuzi cyari cyo yego corona se wumva ari nk'iki ye numva corona ari nka coronel umukinyate mwizamo wose wumva ari nk'iki ye numva corona kari n'umusirikare w'umukoronel namwe muranseta rwose ntago ari umusirikare w'umukoronel ahubwo ni icyorezo cyateye isi kukirinda bisaba isuku nyinshi gukaraba amazi n'isabune hari n'utundi tuntu twifashisha tw'udupfukamunwa nzatubagurira ejo sibyo batugira batwambara gutya hanyuma tukabafasha kwirinda corona ubwo rero ntimukajya muzerera cyangwa se mwemere ko hari uwundi muntu watwinjirira mu gipangu kandi iyo corona irica murumva kuyirinda nyine mujye mukunda gukaraba mukore mu mazi buri kanya kandi mugire isuku mujye mwiyuhagira iminsi yose nuko kwirinda corona bigenda naho ubundi nimukunda kuzerera corona izabira nishimiye ko natwe uzatutuguriya mama cyago cyadutse mu isi yose bitangwa ni corona ngo bitangwa ni corona gusaza itwendera yewe mwana wa ni ikintu namubwiye ati ngewe muri ijoro arugeye kandi ntago ndi bukwegere mwana wanjye nuse kumwegera nuse kumwegera iri joro araragiye kandi ucecekeye nugira umuntu bibwira hagize umuntu bimenye abapolisi ntago twabakira bahita baza twese bakadutwara reba rero mwana wanjye badutwaye na ihene zasigara zonyine nta muntu wabasha kuzahirira nta n'uhare twashinga inzu ubusobwo nagusigaye mwana wa nuzi uzajya wirinda abantu barwaye corona ma n'injoro zo kumwirukana ndamwirukana rwose agende atazatwanduza corona kandi reba n'ubundi turi impfubyi umwe tubone nawe twabonye mugire vuba none aha ngaha mutubwire namwe abone namwe abone namwe abone namwe abone sho ayiwe ayiwe nawe abone mugire vuba nawe abone nawe abone nawe abone mugire vuba vuba nawe abone cyangwa muragira ngo abanduze coronavirus nimba urwa corona cye hari nungira utoki hari agiye kurwara rugo
kugenda nabyo bikakwanduza corona. Ngo iki? Nacyo. Shamwabyana mwe. Muraho. Muraho, ni karibu. Makuru mama. Neza. Muraho. Muraho, muraho. Muraho. Madam. Karam. Uko bibona rero kirimo kitugenzura bibona turi abashinzwe umutekano. Yego. Ni ukuvuga ngo hari umuntu turimo turashaka kuducitse kandi duteganyije ko aducikiye hano kuko hari uwo tubwiye kaciye muri nzira zo hafi. So umuntu ntabwo ababeshye. Oya tubwije ukuri neza yamubonye. Yamubonye? Cyane. Mbese njye ko nawe nabonye. Ashobora kuba rero yaciye muri nzira za hano akaba yabanishe no mu ngo zire hano hafi. Noneho rero njye rwose reka mbabwire. Ikintu ngiye kubafashamo ni mujye mu nzu yanjye musake murebe rwose mwirebere nibwo muri bumenye. Oya hari igihe yaba yaninjiyemo utabizi. Hagiye yaba utabizi yinjiyemo utabizi. Wese ko nahoze nicaye aha ngaha yaba yaciye muri uyu muryango. Reba neza mani. Saka mani. Mwisakire. Reba neza naho hose mu cyumba. Baho mwana. Yabaneza. Ose gona munsi bifeze bakunda kujya muri. Eh, no munsi ndebe cyangwa munsi ameza yajyamo. Reba no mu masafuriya hose. Icyo ni cyo gikoroye mwa. Eh, numva cyo kivugira aho ngaho. Numva kivugira hafa ngaho. Eh, yabaneza. Ngwino mfashe gushaka shaka urumva kivugiye hafi. Eh, reba neza. Reba neza sha. Reba hejuru neza ko ashobora kuba ari. Mata ntacyo twumviye kivugiye hafi. Ni burya no muri parofa gikunda kujyamo. Yego. Sha, iki kintu se turamenya kirengere ndaragukaga. Ahubwo turebe. Reba neza ashobora kuba yaba yagiye munsi y'intebe kuko nacyumvishe kivugiye hafi. Kuko nacyumvishe kivugiye hafi ahangaha. Neza nacyumvishe neza. Ubu tuvugana kivugiye hafi. Kandi kuko nanjye nacyumvishe. Reba neza. Eh, ko mbona umufuka wawe utitira madamu. Ni inkwavu ziba zirimo. Inkwavu? Ni inkwavu. Inkwavu mu mufuka? Yego nzororeramo. Kuva ryari umufuka ubonamo ibibuti madamu? Njye niwe nororera ku manwa yari n'injoro ndasigaye kurakubera zitukura inzu. Izo ni inkwavu zirimo zirabira mu bwatsi. Inkwavu mu mufuka? Uratera ni inkwavu? Ni inkwavu zirira mu bwatsi. Ntabwo ntumbeshya? Ntabwo mbabeshya. Reka turebemo sha. Nimurebemo. Mama reka turebemo. Thank you.